Cheetah Magic na nyina w'abasinga Esperance Esperance namukoye inka yanjye y'igaju nta bintu biriho byo kuvuga ngo abantu baraza mbere yuko ngi Bugande azanamo ibintu byo kunyanga ngarutse ngaruka ndi umujene n'itara ryanjye ryaka kumanywa n'amadolari metse mu gikapu ahita shika ariko kugira ngo ariko uracyagira ngo uracyayahetse yamfataye ku kiriza ambwira tundo iyo rero ngiyewe hitamva muri Antoinette nkaba kuko Esperance umugore wa Seburikoko bisa naho bizibiranya intare y'ingori buri wese yabonaga ko ndi umuntu w'umugome ndi umuntu mbese utanaseka kuko hari nabo duhura ko se uraseka yari amaze imisa nkorera ibintu byinshi ihene zanjye akazitwara akazishyira rurinda bakazotsa yikubita hasi imbere yanjye nkaho nibura nakamuteruye nk'umudamu nge nahise ngenda cumuhate kubera umujinya ndawumuhuragura mbere baravuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe ariko ubu siko bimeze amafuti y'umugabo nibwo bwe kuko ashobora kumusenyera. Cheetah Magic ndagusuhuje kandi nkwifurije kugubwa neza umunsi ku munsi wakoze subscribe kuri Cheetah Magic TV nguhaye ikaze ku biganiro byacu nk'ibisanzwe twihariye kuri cinema tubagezaho amakuru y'ibyamamare muri cinema tubagezaho abatekinisien ibikorwa bitandukanye bibera muri cinema nyarwanda reka ngushimire udukurikiye uri mu Rwanda udukurikiye uri muri East Africa by'umwihariko dufite audience nini mu gihugu cy'u Burundi abarundi bakunda cinema bakunda filime nyarwanda reka dusuze kandi n'abantu badukurikira bari mu bihugu bitandukanye muri diaspora nyarwanda ndetse n'abarundi ba mu bice bitandukanye by'isi by'umwihariko abakunda filime zirimo Seburikoko Papa Sava Intare y'Ingore n'izindi zitandukanye niyo mpamvu rero ngiye kwakira aba batumirwa duhereye kuri Seburikoko Laurent. Je ntago nitwa Laurent nitwa Raurian Seburikoko Raurian patron di Gatoto Amido Jean Pierre Domoto chef di quartier apana Laurent rero ni Raurian urumva avec nyina w'abasinga Esperance icyo bivuze uko ngubwo inyama hafi nyina w'abasinga hari ukundi ujye umwita uvuga uti umugore wanjye Esperance y'ikibasumba mumutubwireho buriya nta n'ikintu sinabyinshi iyo umurebye uramwibwira si ikibasumba gusa ni ikibaruta ikidomange umutoto mutongoro n'umwana umwe nk'uw'ingwe umwana umwe nk'uw'ingwe twe twaraboneje urubyaro nta bintu byo kujagarara ngo tubyare nyine gutyo gusa ushyiraho ngaho utabaza iby'imitungo nuko tumeze n'uwo rero yitwa Fierite cyangwa Papa Sava cyangwa Seburikoko Raurian ntabwo ari wenyine ari kumwe na nyina w'abasinga Esperance aka Siperansia ni Esperance ni nyina w'abasinga Esperance meze neza ndashima Imana biragaragara uburyo Seburikoko yagusuhujemo yaguketseho ko bimeze neza muri iyi minsi kashi nicyo kintu gitumye umera neza oya ntago ari cyo igihe cyari cyo cyose ngewe nikomeze urasa neza kabisa murakoze cyane n'ubuntu bw'Imana n'umutima yego uri ushobora kuburara ariko ntuyite uboroga umusaraboroga ngo umudiki azarimo kuboroga yego yatari wa muntu uko muri kubabona kuri kamera zacu amazina ni menshi umwe yitwa Niyitegeka Gracien cyangwa Papa Sava nk'izina ry'umwihariko muri cinema rigezweho muri iyi minsi hari ndetse na Antoinette abenshi bakunze kumwita Intare y'Ingore bitewe n'uko nayo filime yamenyekanyemo cyane ariko uyu munsi cyane turibanda kuri filime yitwa Seburikoko TV series imaze hafi imyaka 5 turi kuri Shiba Hotel nibo turi kumwe nibo batumirwa bacu tugiye kuganira mu buryo burambuye Papa Sava ameze neza we ntabwo twabitindaho wabutinda kukise nakubwiye ni byose biterwa n'umutima unyurwa hanyuma no gutuza nyine kandi n'agahinda waba ufite ukakabika imbere mu nda ubitsa mu ndimbwa n'izimwiba nuko bigenda mubaze muri filime yitwa Seburikoko nk'umugore n'umugabo ariko ndagira ngo tuze kuganira kuri ya nkuru yabo yihariye harya buriya Seburikoko imaze kingana iki Sebo
ubu ni imyaka 5 rwose, imyaka 5 kuko twayitangiye 2015 mu kwezi kwa gatatu tariki ya 18. Ubwo rero nawe barurumva ko imyaka 5 yiruzuye rwose nta kibazo. Hanyuma Siperansiya bwa mbere ukinana na Seburikoko hari muri 2015 mutangira TV series mumaze gukora ama season ama episode menshi, ndagira ngo uze kutubwira inkuru y'ukuntu mwahujwe muri cinema cyane ko mwese mwari muyisanzwemo. Mwahujwe Sebu? Guhura rero nuko ngo bakoze casting baraduhuza. Casting ni nko kuvuga ngo gutoranya abakinnyi bari bagiye gukina muri iyo series. Hanyuma rero duhuriramo Seburikoko nanjye n'abandi bose iriya kuri yose ya Seburikoko duhuriramo, buri wese bagenda bamuhereza role ye. Nabonye rero ngiye bampaye role yo gukina ndi umudamu wa Seburikoko. Nuko ngo niko dutangiye iriya seri mureba bita Seburikoko. Hanyuma Seburikoko mumaze iyo myaka yose mukinana, ni gute waduha description ye yo muri filime, unatubwire no hanze ahangaho ukuntu mubona? Tugitangira Seburikoko yari umuntu utuje, n'umuntu usa araceceka ukabona aratuje, ariko ari kureba imbere cyane ukabona mbese yakurengeje amaso imbere. Nuko ngo umuntu utuza agakora ibintu bye atuje, ubona acecetse, ukagira ngo wenda nta nubwo nabyitayeho kandi yabitekerejeho nuko atabikubwiye, nyuma ukabona koko yarari kubitekerezaho. Ni umuntu rero tubana gutyo. Hanyuma nyuma rero yo hanze n'ubundi ni umuntu wicara akunda gusoma cyane, ni umuntu wicara ukabona ari gushaka nko kugira ngo ikintu cyiza agikora nta muntu n'umwe wigeze ukimenya, we aratungurana. Niko twebwe tubana, niko tumuzi. Murakoze. Hari agace umutatsi oya niko tubimeze. Agace ko muri Seburikoko uvuze ko ngo ari umuntu witonda, umuntu ureba kure, ariko mu nkuru buri abareba Sebu buri bureba kure kure yarimo kuvuga burya ntago mbizi, ariko ibyo ashatse kuvuga icyo nasobanura nuko akenshi ngewe nikosa niyo urimo kurikora ntago mpita mbikubwira ako kanya ngo mite gutontome, nshaka kukureba ukabikora nyine ijisho rikakunyuramo, nyuma twarangiza ibyo twari turimo akaba ari bwo nkunenga. Nkeka ko ari cyo ashatse kuvuga. Ibyinshi mbireba bundi mezeri, ndakwifatanya nkitegereza ibintu byose, nuri nyuma y'urugo hariya nkaba namwumva cyangwa amajwi ahari. Nicyo nashatse kuvuga we akora, wenda tuvuge nko mu bintu bye ibintu bari amahoro tutari mba mbireba gusa nkicecekera cyane kureba ikintu nkazakikubwira nyuma y'amezi 2 kugira ngo kitica gahunda twari turimo muri uwo munsi. Couple mukunda cyane muri Seburikoko yirarambanye, mwe mumaranye igihe nubwo byageze igihe ngo Mutoni ntabwo ari uwacu bikaza mutubazo ko kwa Rurinda na Nyiramana aho urugo rwabo ntirujya rukomera, urugo kwa Esther na Rurinda narwo ntirujya rukomera kubera n'imitungo izamo kwa Kadogo n'ibindi. Imyaka 5 mukora, abantu babakunda cyane, ni gute wadusobanura urwo rugendo rwose, ariko by'umwihariko urugo rwo kwa Seburikoko Fierite? Uroye ngende muri sinema muri iyo zirara zishya cyangwa mu nshuti friends, nasaga n'umuntu utaboneka, ntago twari tuziranye. Nge ntago nari muzi rwose, ntago nari muzi kuko icyo gihe abo twakiniraga ntago bitabiraga amarushanwa ngo wenda tube twahurira muri mu marushanwa wenda movie award cyangwa muri movie award, mu bijyanye no gucuruza aho bacururizaga ntago nge nahageraga. Nari umuntu uzankakina nkasubira mu kazi kanjye ko kwigisha, ntago Siperansiya twari tuziranye. Nta nubwo nkeka ko ari we twagombaga kuba dukinana, ntago yari we, kuko ntangira gukina nagombaga kuba ngomba gukinana na Kankwanzi ari we mugore wanjye. Nyuma rero boss agira uko apanga izindi location zirenga imwe ziba enye, banzanira uyu nguyu rero. Ntago twahuriye muri casting ngo badutoranyirize hamwe, nagiye kubona mbona barambwiye bati uzakinana n'uyu Kennedy, aravuga ati muze mufate script murepete turebe. Aza rero nawe ni umuntu afite karite ya mbere y'umwihariko no gufata mu mutwe vuba. Ikintu cyitwa gufata mu mutwe vuba ni ikintu cyihuse. Ikindi no gukina no kugira gahunda, kubyuka kare. Icyo gihe dutangira twabyukaga nkanjye nari ntuye Kimironko, byansabaga kubyuka saa 11 kugira ngo saa 11 n'igice mbe mpagurutse Kimironko, saa 12 duhaguruke mu mujyi tugiye. Buri gihe twamusangagaho tugomba guhurira i Nyamirambo. Turakora rero mbona nta kibazo, n'umuntu tujyanamo activity ntatinda, ko hari abandi twari twarakoranye rwose ukabona activity ntibaza
kugeza ahantu ubwira nk'ukwandikira ukamubwira uti nge nkurikije umwanya mba mfite n'ukuntu nkora ibintu byanjye ntuzongere kumuzana uriya muntu hindura ukora indi casting umpuza n'uwo tugomba guhuza ariko niba ari kuriya bimeze ntago byavamo ariko we duhuje mbona birirukanka rwose iya mbere dukoranye bijyamo tugahuza twe dufite uko dukina nta kibazo nigeze mugiraho. Karite yihariye kuri Sipe ari ukina n'abandi bagore nka Mama Sava bitewe nuko hari abantu bataramenyera sinema cyane bazi ko Mama Sava ari umugore wawe mu buryo busanzwe abandi bazi ko koko Sipe ari umugore wawe kandi ni umumama afite n'abana afite karite yihariye nihe yihariyeho mu mikinire atandukanye n'abandi bagore bose mwakinanye. Mu mikinire yihariyeho afite icyo twita facial expression na body movement. Ntabwo ari wa muntu bibaye ngombwa ko arira bitwara igihe kirekire bigusaba gusa kumuprovoka amarira agahita amanuka. Iyo rero ni karite ye nta nubwo igira abantu benshi ntabwo igira abantu benshi abandi bisaba kubanza kumutegura kugira gute ariko nk'iyo ndanyimuziho gufata mu mutwe byihuse ako kanya na facial expression cyane cyane ijyanye na kababaro n'amarira nyimuziho. Sene ngewe ku bwanjye yangoye nyina na n'uyu ubwo ni ngiye ku ruhande rwanjye ni sene nigeze gukina ngomba kuba ari inkuru z'ukuntu nagiye Bugande. Iyo nkuru nagombaga kuyibara iminota 8 sinzi niba urimo kubyumva. Iminota 8 imbere ya kamera bari gusubirishemo amateke nk'atatu mu by'ukuri uba wananiwe kandi ugomba gusucceedinga byanze bikunze. Iyo niyo ngewe yandemereye yindi shaka kundemerera ni nk'iyo nagombaga kuba nasinze n'uyu nawe akankubita kandi bikagomba kuba biriririyo kumva umuntu ari kuguhuragura umuhati izo nyine zirakomera ariko ntacyo zidutwara ntago navuga ngo izo nizo ziba zihambaye kuri nge nka sene wenda nge navuga yabihambaye kuri nge nta mwihariko buroye nta mwihariko mba mbikora numva ari ibintu bisanzwe ntago ziba zigoye cyane. Hanyuma uze gusoma kuri Juice kugira ngo negere Sipe wa mugani. Hanyuma Sipe wowe by'umwihariko hari izo wakinanye na Sebo zakugwe urumva nko tuba tubimenyereye yago harya ngo hano bahita muri niyo mpamvu bakubita naka design ariko kugira ngo bigende neza. Hanyuma wa muntu wese ni nko guconga ubwanwa kubera nyine ubona tumeze neza nibyo navugaga ubasha kuba umutobe tu bikagenda neza. Hanyuma Sipe byanga bikunda wakinanye n'abantu batandukanye Sebu aravuze ati kabisa hahandi kwirembo Sebu yasinze yaje kubwira inkuru za Jean Pierre Domuto yahagera ukamukubita umuhati ugaca umuyenzi kandi ugomba no kubisubiramo niba mwibeshye nawe kihangana akawemera tu mu buriri yavunitse imvune ukayirema ibyo byose ukamwitaho ariko ari umukino. Niye sene wowe cyangwa zishobora kurenga imwe ziri mu mutwe wavuga uti ibi twabikinye bitugoye ariko kuri kamera ababibonye byagenze neza. Akeshi rero burya gukina sinema cyangwa filime ni ukuvuga ngo uva muri wowe ukajya mu cyo baguhaye kuba. Iyo rero ngewe hitamva muri Antoinette nkaba kuko Speransia umugore wa Seburikoko sene yanguye kandi numvaga ko ngiye kuzumva ko nkina neza bisa naho bizibiranya intare y'ingori buri wese yabonaga ko ndi umuntu w'umugome ndi umuntu mbese utanaseka kuko hari nabo duhura ko uraseka. Noneho ni sene yuko yari yasinze noneho yari amaze imisa nkorera ibintu byinshi ihene zanjye akazitwara akazishyira rurinda bakazotsa ibishyimbo arabigambanira rukarara bitwara mbese byari ibintu byinshi cyane. Noneho nicaye ntekereje n'ukuntu aje nimugoroba ntekereje n'ukuntu mpinga ngenyine yigendeye bituma ngira umujinya yikubita hasi imbere yanjye nkaho nibura nakamuteruye nk'umudamu nge nahise ngenda cumuhate kubera umujinya ndawumuhuragura ndamukubita. Iyo sene narayikine kandi nyikina neza ariko nyuma hita ntekereza koko ngaho nimurebe bose bahise bavuga ati baba we niko Speransia kuko urakubita umugabo wawe nimurebe uriya mugore ukubita umugore umugabo we yarangoye ariko ndayikina ariko na n'uyu munsi ntago izamva mu mutwe. Nuko ngo niyo yangoye cyane. Indi yangoye naho rimwe nigeze kumubwira ngo
wambabari ukandebera ukaza kunyegereza umuriro babyita kwenyegeza umuriro ngiye mwishyira hamwe kandi ko hari buze kuza kuduhuda oya amafaranga naye mubwiye nyuma ni rwose ndahita mbanguka ku buryo ibishyimbo byanjye bidashirira yarambwiye ngo uragiye ngo nibyo ushaka ngo genda ufate ngo umupira ugenda ushyire muri Nyabarongo ucomeke muri bya bishyimbo nyine ku buryo bitaza gushiramo amazi bidashirira yewerekereza ukuntu abimbwiye numvise ari ibyo nekereje nabwo se winguye ko ari umugabo wanjye koko akambwira binaruye nuye baba we none ariko ngiye kugenda ngo nta kibazo naye ngiye gufata amafaranga bari bagiye kuyama ubwo nimba ari uko yumvise amafaranga aravuga atarangurira agacupa ngo harya sipe ngumbwiye ngo iki arongera arabimbwiye ngo nta kibazo ngo ndabikora ngo ari kurangurira agacupa niko bivuze bose buri koko yari uburyohe n'uyu munsi iracyatambukaho kuri YouTube ngira ngo kuwa mbere inshya bazayibona kuri televiziyo Rwanda saa 9 z'ijoro cyane iza kuwa mbere saa 9 z'ijoro zuzuye no kuwa gatandatu saa 6 uvuze ngo buri wa gatandatu no kuwa mbere abantu baba haryohewe cyane abatayirebye kuwa mbere bayireba kuwa gatandatu kuri televiziyo y'u Rwanda izo ngizo ni scene mwebwe zagiye zibagora ariko kubera bwa buhanga no guhuriza mu mukino bikagenda neza cyangwa se wenda Sebu akabasetsa kuri set mugaseka bya nyabyo kandi wenda muraka twa n'utuntu tubaho ariko n'undi ni actions n'ahandi ku rwego mpuzamahanga bibaho ariko Sebu ya scene wakenanye na Esperance ko n'undi Sebu riko turi kugarukaho cyane utazigira wibagirwa yabagendekeye neza ni erega twebwe ntayigenda nabi cyo kuzo scene twigeze gukina niyo navuga ko yatugendekeye nabi hari scene twigeze gukina hano twakiniraga inzi tugwaho byanyabyo inzu twarayitekereze turavuga tutari kwinzu ko tuyibona ibi bintu ntago ari byo tubitekereza ariko tubanza no kuyikaragaho ngo twumva nta kibazo dutangiye gukina ngira ngo turimo gukina ninjye wabibonye uyu niwe wabibonye sinzi ukuntu narebye gutya hejuru mbona igikuta kigiye kugira kugwa umuryango wose uri kokose wari usibye abatwari benshi kiryagiye harimo na wa musaza abakameramani n'abandi bari badusuye ngiye noneho nari nicaye neza munsi y'igikuta urumva cyari bita ikintu cyabayeho ni kwa kundi Imana ivuga abantu ntago ari umunsi wabo wo gupfa duhita dusunika wa musaza urabona wa musaza ukuntu yanganaga turamusunika agwa nk'iryiriya nanjye mbita parashita sinagenda muri iyo sanse kiguyemo ahubwo ntanjya ku nzu hariya twese turarokoka ntihagira n'umwe ikinonko gikoraho abantu ibyo bintu ntago babimenye ariko pe ndakubwira uwo munsi twire dufite ubwoba koko yari ihagaze kandi mu bintu utatekereje gusa nuko ngiye tujya gutangira oya imvura ntago yari yaguye bari basenye inzu igikoni basenye igikoni bakubakiramo ntitubimenye noneho ngiye mbanza kureba ibintu rero nkabona ntibicamo iyo sene niyo navuga ngo uwo munsi wose twireranywe ubwoba kongera gukina bisa naho byanze bidusaba kongera gusetinga bundi bushyashya ariko ubundi bindi byose aba ari ibintu byoroshye ziba zikomeye tuvuge nka episode iherutse guhita ejo bundi nagiye kwa Karimu nagiye gutonga nayo mubwira ukuntu nzamushyirisha mu icupa nzagira nte ubusabwa kuvuga abantu ntago bashaka kubyumva buriya ubusabwa kuvuga nibura iminota 5-6 udahagarara nk'imashini sinzi ko kandi nibyo wasomye wafashe mu mutwe nibyo nyine ndi kukubwira biriya bintu sinzi ko byakorohera no kubishyiraho sabutayitoza kuko urimo kumena nk'amagambo arenze 10,000 bingahe mu munota kuzuba nk'iringiri turimo muri iki gihe umutwe urakurya ariko twebwe barakaza ntabwo icyo gihe mvuga ngo byangoye icyumba ndeba umuntu uzabibona azabona ko uriya muntu niwe wari uwanyawe wari ukenewe ushaka gukanga umuntu akavuga ko ari umuroge bikamujyamo nuko twebwe bimera iyo rero wumva yuko yangoye ngiye niyo numva ko yabaye nziza igiye hariya iyo umuntu ambwiye ati bana ati karakagabo karakanga ubanze kaba n'akarozi ndavuga nubwo narakunyunyitse harya nagaki kigeze kugira kandi kakakabwira ati nubwo utavuze nakasamunye kagira umusuzi mubi kasuriye urutare gategereza ko rwakwinuka kabana nta kibaye akarabwira ati nubwo utinutse ndakunyunyitse
nanone wigeze gukina uri gupfumurira Manuma ni Manuma wapfumuriraga ni Mukarujanga ni kera muri zirara zishya Osipe ubusanzwe ujya ureba filime wowe ndazireba cyane ndeba amaseri ya Mexique cyangwa muri Philippines iyo uri kureba muri iyi minsi yitwa ngo iki Je t'ai sauvé par l'amour ni nkuko nagukijije kubera urukundo isomo rikomere ririmo nuko ari umuntu wakijije undi kubera urukundo we agira ngo nuko ashaka umugabo we yego hanyuma akaba ari kureba muri iyi minsi niyo narindi kureba muri iyi minsi hanyuma sebo wowe muri iyi minsi bimeze bite filime uri kureba njye rero nzireba rimwe na rimwe iyo abantu bambwiye ngo hariho iryoshye nkayireba ariko ibyago iyo itarangiye sinkomeza kureba filime itarangira ni bibi iyo mwambwiraga ngo ya yindi mwambwiye y'abanya-Espanye irimo profeseri yego narayirebye iyo ngiyo hanyuma hari n'iyindi barebye kera njyewe narebaga uyu munsi yitwaga irimo Scofield ni Prison Break Prison Break nari ndangije hari n'iyindi narebye yitwa The Shooter ariko nigeze kuzireba hari igihe nigeze kureba filime ndazireba noneho kapasite yanjye yo guhanga irashira mbona ngiye mu by'abandi nko muri 2010 2008 2009 2010 narebye filime bantuza baza uyu n'abanyakoreya ni muri ibyo bice haza izitwa za Iris hakaza Nikita hakaza Bride Mask hakaza ba Wong Baka Empire of the Sea hakaza ba Jumong ziriya naraziriye ngeraho kapasite yanjye yo guhangira shira ukamara imyaka 2 ureba filime z'abandi nta gitekerezo ufite ndabihagarika vuba rero nibwo badutse nkajya numva bari kuvuga yora Casado Paperi bakavuga Prison Break ndavuga ni muzazimendera turuhutse ejo bundi nibwo uriya director Valence yazimaye ndareba nyine ariko iyo kitarangiye nkakiranga iminsi 2 nikirangire bitangiye kubita ku ruhande nkavuga niki kiranyu kiraporo zaziteye amatsi zigashaka kugutwara ugumeyo none uri umuhanzi ntubone umwanya wo guhanga ibyawe kandi urumva mba ngomba nanjye kwicara nkaba concentre Esperance bari kwirebera amatelenovela nk'abandi ba mama ndazira ko nanjye si cyane kuko hari igihe mba ndi guhanga nanjye hari igihe mba ndi kwandika hari iminsi cyangwa iyo ndebye filime nduhurira mu mutwe hari igihe mba niriwe ndi gukora ndi kukinira abandi amafilime nataha akaba ari bwongera gutya nkafata nk'amasaha 2 nkareba ubundi nkakomeza ibyanjye se buri koko muri filime hari ukuntu aremye nk'umukarakta agatandukana n'uwo na Gracia nitegeka turi kumwe nonaha sipe umugabo umeze nka Seburikoko iriya mico ya Seburikoko ubusinzi mu bagore tuntu twose turadutendo twose umugabo umeze kuriya wabasha kubana nawe bitewe nyine umugabo ubundi ufite ingeso zawe nawe afite izi rero ushobora kubyihanganira kugira ngo wubake mu buzima bwo hanze ya film ushobora kubyihanganira kugira ngo ubashe kubaka cyangwa mukajya muganira akenshi ni ukuganira ntabwo wavuga ngo kubera ko ufite umugabo nk'inzoga cyangwa ufite umugabo ujya muri ibi udashobotse ngo uvuge ngo ntabwo uzamushaka cyangwa ntabwo uzabana nawe oya ahubwo we tumbira ibyo uri gukora biri imbere biteza urugo rwawe imbere hanyuma umugabo ujya umuganiriza cyangwa unasenge n'Imana hari igihe yamuhindura hanyuma hari ibintu mukina muri filime Seburikoko gituma n'abantu benshi bayikunda usibye n'abari mu Rwanda n'abari muri diaspora nabo bayiyumvamo cyane bitewe nuko mukina ya nkuru y'imibereho yo mu Rwanda imibereho y'abantu ariko cyane cyane mwibanda ko bari mu nce zo mu giturage n'uburyo bagenda batera imbere byose mugenda mubigarukaho ingo mukina ntabwo ari ibihimbano ni bwa buzima mu Rwanda tubamo ya ma divorce abagabo bajya mu bagore cyangwa se umugore ujya mu basore kwipfubuza n'ibindi byose bibaho ni iki wabwira umugore cyangwa se umuntu uri mu rushako rumeze nk'urwa Seburikoko na Esperance ariko by'umwihariko umuntu ufite umugabo umeze nka Seburikoko muri filime nyine ingo zose burya ntago Imana yabashije kugira ngo iziremeze izihereze ibintu byose byiza wumva ushaka hari n'umugani mu Kinyarwanda bajye baca ngo uwifuje gushaka nka nyina y'amazingo nuko ngo
ushobora gushaka koko umugabo umeze kimwe nawe cyangwa n'undi ufite izindi ngeso n'undi ufite izindi ngeso. Icya mbere habaho kuganira. Iyo byanze ntabwo uvuga ngo senye ngo kubera gutya, oya, ahubwo wowe nimba hari icyo ufite we wakwikorera, nimba wenda uri gukora ubucuruzi, wenda ufite uri umwarimu, ufite domaine runaka urimo, nuko ngo igumire muri ibyo ngibyo byawe. Wireba inyuma ibyo umugabo arimo arakora, ubwo tumbira imbere ureba abana bawe turabarira gute. Ese abana burya iyo bivuye mu muryango bifata no ku ruhande mu nshuti mu bavandimwe, bikagera no muri societe yose, bikagera no ku isi yose. Burya iyo wavuze ngo nanjye reka ntangire impimanwe n'umugabo, ibintu byose bihita bijya ku bana, konsekansi zose zihita zijya ku bana. Noneho abana nabo bari muri societe barabigeza kuri babandi bo ku ruhande. Nimba wenda abana bawe babwiriwe, ntutekereze ngo babwiriwe ngo ntago nta kintu bari bujye kwiba mu rugo ruri muri rubanda. Hanyuma rwo ngo wewe w'umudamu tekereza, ntago mvuga ngo divorce zishobora kuba bitewe wenda nuko utakwihanganira ibyo bintu, ariko none kwihangana hari aho bigera ukabona mbese birakurenze. Icya mbere ni ukuganira, burya uricara ukaganira n'uwo mugabo wawe. Imibare ya divorce imaze kugenda yiyongera ugereranyije mu kigereranyo cya vuba cy'imyaka 3 iheruka, ubona ziri guterwa n'iki ubwiyongere bwazo? Akeshi ni ukutaganira, kandi akeshi ni ukumva yuko tuvuge nk'ubu nshobora kuba mfite nk'akazi kama amafaranga menshi, umugabo wanjye wenda ugasanga nta kazi afite, none bigatuma ngiye nshaka kuba umugabo, nkumva yuko koko nimba hari ibyo byose natanze mu rugo cyangwa ndi guteza imbere urugo rwanjye umugabo atabirimo, nkumva ko namuruse. Ariko burya kubaka ni ubwuzuzane, kubaka ni ukwihanganana, kubaka ni ukuganira, kubaka noneho ni ukureba kuvuga ngo ngewe ese inshingano zanjye z'umudamu ni nizihe, ese inshingano z'umugabo ni izihe. Ugasa naho wamuhishira muri bya bindi wenda ubona yuko ukora we atashobora kugira ngo akore, niko bigenda. Iyo rero utabikoze gutyo ukavuga ngo okay, ngiye kubera ko ari ngiye wishyura inzu, uteka, ugira ibintu byose ubikora, ugahita wihigrade ry'umugabo, ntago ari byo. N'Imana iravuga ngo umugabo niwe mutwe w'urugo. Uko byagenda kose nigeze avuga ngo umugore kuko wabonye ibintu byinshi niwe mugabo w'urugo, oya. Nuko ngo ugomba kunyenyekeya mukamenya uko mwakuzuzanya mu rugo rwanyu. Mwakoze. Sebo ibyo ari byo byose iyo tuganiriye wenda ubu ntago cyo kibazo mperuka kukikubaza, uravuga ubukwe bwanjye n'umwaka utaha cyangwa se ni mu minsi iri imbere, igihe kirahari. Ibyo ari byo byose ufite umufiyanse cyangwa ufite umukunzi, umukobwa muri mu rukundo, ni kihe kintu ashobora kugukorera ugahita umureka ako kanya? Kunkorera nkahita mureka? Reba amenye yuko wenda yazanye uburozi bwo kundoga, gusa namureka nyine kuko n'ubundi urumva aba yazanye urupfu. Ngo rero urupfu uraruhuka. Icyo cyaba ari automatique. Gize amahirwe ukamenya umuntu yashyize uburozi bwica mu biryo, ukagira amahirwe ukabimenya mbere. Sese kumubwira uti nyamuneka aba wibanye nanjye nibane, buri wese azapfukwe. Mu ngo z'iki gihe ikintu uvuga uti aka kantu iyo bigenze gutya bigenda nabi, ariko ukavuga uti igihe cyo gushinga urugo we n'ikigero uzabyitondera. Ikintu yaravuze cyo kuganira, ikintu cyo kudahana umwanya, buri wese akaba ari busy mu bye. Ubu ikoranabuhanga ryaraje, ugasanga umugore ari kuri telefone kuva mu gitondo abyutse, breakfast iraza, umwe ari kuri telefone undi ari kuri telefone, nta mwanya wo kuyifata, byitwa ko ariyo mugiye gufata. Kuryama umwe aryamye areba hirya ari muri telefone, undi aryamye areba hino ari muri telefone. Ubwo niba na gahunda ijyamo umwe areba message ze ntago mbizi. Urumva ariko ikintu cyitwa nyine kubaka urugo ni no guhana umwanya. Niba ari igihe cya weekend mugomba kugira amasaha 2 muganira, mukaba mwayafata nyine mukayaganira, atari uko umwe abaye bizukwe n'undi akaba bizukwe. Hari akantu nabonye ejo bundi umwe bari mu buriri ni batatu bafite umwana w'igitambambuga, bararyamye, umwana baje hagati yakwegera kuri saka muhirika kubera ko hari ibyo ari kureba kuri telefone, yakwegera kuri nyina nawe agahirika, umwana akabura wari. Icyo kintu cyo kudahana umwanya niyo yaba amasaha 2 mwicare muganire kuri projet zanyu n'iterambere ry'urugo. Icyo kintu kirakenewe cyane. Nibibe kuza gusa hari narigiye kumena ibanga, wenda ubu ngubu ntibirimo gukunda neza simbizi, ariko tekereza ni episode zayisohora nta kitwaye,
tekereza umuntu kujya mu mupira saa 8 urabyumva z'amanywa akareba ya yindi yo hanze English Premier League agakomereza muri Serie A mu Butaliyani agakomereza muri La Liga akaza kureba niyo muri Brazil bitewe nuko yagiye abetinga none akagera mu rugo nka saa 8 umugore yaryamye akajya ku meza wenda akarya cyangwa ntariye akajya guhindukiza umugore saa 9 z'ijoro urumva akimara agahinda k'iminota 2 umugore ari bwarashyushye mu bugacya mu Rwanda ni ukuvuga ngo kuko no guhana umwanya nk'urugo kameme nicyo kintu numva cy'ingenzi kandi abantu nanone bakwitaho nibitagenda neza rega icyo gihe murabikosora sinzi ukuntu waba warabonye amasaha 70 yo gutereta uwo muntu imyaka 2 gashira ukajya ubura nibura amasaha 3 mu cyumweru yo kwicara ngo muvuge ku iterambere ry'urugo rwanyu ibitagenda neza haba mu mishinga haba no mu buriri ibyo byose nyine Sebo hari ya mico twatse kubaza kuri Speransia y'umugabo witwa Seburikoko ugeraho agasaba imbabazi ariko ntacyo zigamije nyuma y'umunota umwe akaba yahindutse asubiye muri zangeso zose twavuze turi gutangira ikiganiro nicyo bavuga ku bagabo bananiranye nka kuri ya Seburikoko kuri ugora Speransia utitaye kuba ari umuyobozi ukazuka mubeshya ibya Karimu inda y'umukobwa bira byose bikazamo imanza wagiye guca ugahurira na Speransia mu nzira agiye kubahuza donc mu buryo budashobotse nicyo babwira abagabo bafite iriya mico cyangwa iriya miterere icyo wamusaba icyo namubwira nyine hari igihe ariko abaremye ataba ariko aremye akaba yarabiremwemo na sosiyete kuko buri hari ibintu bibiri hari ibyo tuvukana twebwe ubwacu dukomora ku babyeyi bacu nka genetike ugasanga kubeshya ni ibintu bikurimo biri mu muryango usibye yuko nawe utabigira ariko tubifite ku kigero gitandukanye niko twe muri siyansi tubyiga ariko wagera muri sosiyete kuko tuvuga ko genetike burya kenshi iguha 30% ariko environnement igahita iguhindura nka 60-70 ku buryo iyo ugiye muri environnement na genetike yawe ntiyigaragaza iyi environnement ishaka kuguhindura na 90%. Ibyo bintu rero nuko muri uko kwisuzuma bashobora kugerageza bakareba aho birimo guturuka sinzi ni buri kunyumva akisuzuma cyagiye yabaye mwiza bari kwicara n'uwo mugore we hari ibyo aba yarabonye mu gihe muri kuganira neza atasomya ko kayoga atagize ate ubundi akenshi biterwa n'icyo amaje gushyira mu bwonko muri bazima mwabonye umunsi wo kuganira kuko ntushobora kubura akajya kubwira atari kwizisi inshuti nziza ariko ibisi byiza dufite uyu mwana ariko ibisi byiza iyo mubiganira gutyo bigeraho bigacika ikindi umugabo niba yarashatse umugore yumva mukunze kumutega amatwi akumvaho anenzwe kandi ari byo ntibimugire ya mafuti y'umugabo ngo abe uburyo bwe ahubwo kumva ko ibihe byahindutse nyine amafuti y'umugabo ahubwo ari bwo bwe kuri ubu ngubu ukagenda uhinduka nk'uko ibihe bihinduka nibwo kubaka bikunda nibyo yati amafuti y'umugabo mbere baravuga ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe ariko ubu siko bimeze amafuti y'umugabo nibwo bwe kuko ashobora kumusenyera nibyo ngibyo hanyuma Speransia we gira ngo byamubayeho agiye agitangira gukina za intare y'ingore zagira amata harya ubamo yego gira amata ukadata za mukadata n'izindi uhohotera umukobwa utaka bw'amaraso urarwana bimeze bite abantu baza gufata wa mukreta bagira ngo wenda creator w'ukino uri babahimye muri scene wabayewe reka none mbaze seho ntabwo ujye ugira ubwoba ko abantu bashobora ku bwa bushorashuzi ubonye fofo muri Papa Sava urabije indimi inzoga uri gukina wasinze na ndimbati muri gutera story bakabona waborewe umeze ukuntu ntabwo wigeze kuva watangira sinema ugira ubwoba bw'uko wa mu creator wa muntu wabahimbye ya character uri gukina ko ashobora kugukukiramo mu buzima busanzwe ntabwo nigeze ngira ubwo bwoba kubera ko nyine nzi yuko ari ugukina kandi kuguhera mu 1995 ibintu nakinnye ni byinshi urumva nararaguye naracuraguye narasambanye narasinze naribye narabeshye naranyanganyije narishe none se ubwo nzakukirwamo n'ikihe kizaruti
mbo hari ababikukiramo bikaba na ngombwa yuko nko hanze aho babizobereyemo haba hari abantu bagarura n'abantu ku murongo bitewe n'izo role byashoboka rwose, ariko ngewe ntago ndagira ibyo byago. Ariko n'umuntu ukina wumva azakina, reka muhe icyo kintu yishyiremo buri gihe yuko ibyo agiye gukina atari we. Urabyumva? Kwiyibagirwa ugakina ibyo baguhaye, warangiza gukina ibyo baguhaye ukagaruka ukaba wowe, ubundi uwo niwe mukinnyi wa nyawe. Ariko si ubu niba yarabaye intare y'ingore akajya agera mu rugo agafata umugabo agakubita ku gikuta, wa muntu we akaza muri Seburikoko akarambika agakubita imihate, ubu akaba ari butaha agatahana ikibando. Urumva? Bakina barasana, ubu nka Ngenzi akaba wenda yaraguze imbunda cyangwa inkota kameme. N'ibindi ahubwo twebwe twishyiramo bikarangira bidukukiyemo, ariko ntabwo ari ibyo ukina bigukukiramo. Ubu ku buryo wakinnye long time ahita ahinduka nk'uriya muntu akabivampa oya. Kandi n'abantu babyumve batandukanye, kuba ukina ikintu no kumva ko uri cyo. Numva bimeze gutyo ukaba ugiye gukina icyo uri cyo. Hari n'umukinnyi twabipfuye aravuga ngo ngiye ngo abantu barambwira ngo ibintu nyina ngo ni ngewe neza. Ndamubwira rero niba uzi ko urimo gukina ibyo uri wowe neza hinduka nuko n'ubundi turimo kwigisha théâtre de développement. Mbona ararakaye ngo se uba wabyanditse, yemba nabyanditse ku buryo nkwandikira ngo ngewe niba nanditse umuntu twarinda akajya kuyitsindira umugabo, cyangwa se umuntu ukoresha amanyanga akakoresha yandi mpaka yibye nk'uruganda rw'abandi, nkandika uwo muntu nkayiguha ngo yikine. Ngenda bizi gukora ibyo bintu. Ubuse ndabizi yuko ushobora kujya gusambana ahantu ugashyiramo za feromoro cyangwa feneriga, uwo muntu agasinzira ngo mwiba amafaranga. Niba ibyo nandika ari wowe hinduka. Nibwo yabyumvishe, ariko numva icyo ashaka kumbwira ati mbikina neza, ariko kugira ngo abivuga aravuga ngo ni ngewe. Ikigeze nuko abantu bamaze no gusobanukirwa filime zanabaye nyinshi. Mbere wenda intare y'ingore wasangaga iri guhitinga, hari kwa Mapendo ari iri kugurwa cyane ku masede igezweho, amarira y'urukundo ari igezweho, zirara zicya ari igezweho. Ariko byageje kugera iki gihe Papa Sava iratambuka, tukabona Seburikoko, tukabona indi mishinga, ukajya mu Ndamutsa tukumva amagira mica akaba menshi. Sipena afite projet nshya nawe ari gukora, akaza muri iri harimo na Asia Online Love n'izindi byose bibaho muri rusange. Ariko ndacyari kumwe n'ubundi na nyina w'abasinga Siperansia ndetse na Seburikoko Lauriane. Ikibazo kibanziriza cyanyuma, Sipe, ubuzima ubayemo nk'umumama kuva wavuka kugeza amagingo ya, hari ibyo wanyuzemo bitandukanye, yaba mu Rwanda yaba no hanze, kuko ujya gukina filime muri Kenya wagiye Tanzania no muri Kongo ujyayo, ahantu hatandukanye. Urumva hari ubuzima bwihariye wanyuzemo kugeza amagingo ya. Ni ikihe kintu gikomeye bwakwigishije wasangiza abantu dukurikiye? Ikintu gikomeye ni uko koko sinema cyangwa filime uba nkunda kubwira abantu ngo umukinnyi wa filime aba ameze nk'uruvu. Impamvu mbivuga ni uko aho ugeze uhita uba nkawo. Nimba ugeze ahantu h'umukara n'ubundi nawe uba umukara. Nimba ugeze ahantu hameze gutya, nagiye kubibonera muri kiriya gihugu cya Kenya, abo twagiye gukina nabo hari harimo abamasayi, harimo abanyamurenge, hari harimo n'abanyakenya ubwabo. Ni abantu bagiye bafite imico ubona itandukanye, n'imyambarire ubona yuko itandukanye, ariko Imana yaradufashije. Tuhageze tubana nk'iminsi nk'ibiri kugira ngo tubanze tumenyerane, habona imico yabo itandukanye koko n'umuco wacu w'ikinyarwanda, umuco wacu wa kinyarwanda. Nuko ngo icyo byanyigishije ni ukubera nuko ngo nimba ugeze ahantu umera nkabo bitewe n'ibyo bashatse kubakorera. Ikindi noneho hari ukwideburira kwinshi. Tukigera hariya hari igiswahili cyo muri Kenya, igiswahili cya Tanzania n'igiswahili cya hano muri Kongo. Wasangaga hari igihe tuvuze nk'ijambo kumva roze ngo uvuze cya Tanzania, muri Kenya wagira ngo nicyo uri kuvuga ukumva ngo yangowe ngo usubiye hariya, ukumva yuko biracyagucanga, ugomba kugira ngo ubanze ubyige neza uze kuza kubimenya. Nuko ngo ikindi byanyigishije kubana n'abantu b'ingeri zose.
mbana n'abajene, mbana n'abakuze, abari hagati n'abasaza, byanyigishije kugira ngo mbane kuko buri munsi mpura nabo. Ngiye nkura mu maproje menshi agiye atandukanye, ugasanga nimba tutari kumwe na Seburikoko muri Seburikoko nyine turi gukorana no mu butaka bw'amaraso, turi gukorana mukadatsa, tukubona nagira amata n'abandi izo kuru zose zirahari kandi z'abakinnyi bakomeye b'abahanga. Nuko ngo byanyigishije rero kubana nabo. Noneho mu muryango wanjye rero nanjye iyo ngiye buriya gukora nicana n'umugabo wanjye tumaranye imyaka 24, mfite abana 3. hanyuma nicarana nabo nkabwira nti ngiye gukina iyi filime niyi, umugabo wanjye n'uyu kuko mu mafilime ngira abagabo benshi bitewe n'amaproje ngenda nkora, nkababwira nzakora ibi, hano nzafite amahane, hano nzaba ndi umuntu ucishije bugufi, aha bizagenda gutya bakabisapotinga, bakambwira ati okay uzabigenze gutya na gutya, bakampa inama, mu gitondo bakanyibutsa batibyuka nyabone kujye mu kazi gutyo. Nuko ngo rero abana bawe nta numwe winjiza muri sinema? Uwa kabiri wanjye bita Christian ariko arakiga, ari mu wa 3 wa secondaire, ari muri filime ya Manuel bitaga Rihoririndi, ari muri filime yanjye bita Ayubusa, ari mu yindi filime mperutse gukorera ku Gisenyi ejo bundi bayita imbari iby'isi amabanga cyangwa isi ya none ku munota gutyo. Urumva ko rero Sipe adahagaze nabi muri sinema. Harya buri umaze igihe kingana iki? Njyewe maze imyaka hafi 20 uri muri theatre na film. Natangiye muri 1996. Urumva ko Sebu akurushaho umwaka umwe mu by'ubuhanzi. We yatangiye muri 95 nibwo. Muri icyo gihe mbere y'ibindi nakinaga theatre. Nakinaga theatre nandi muri groupe théâtrale y'abazungu hano muri Centre Culturel. Noneho niho nigiye by'amateatre, niho nigiye byo kumonta kuko nahise shinga studio bita Studio Paradise hari imbere y'inkuru nziza niyo nari mfite igizwe n'ibintu byo kumonta, kuko uwo mu correspondant twahuriyemo niwe wanyigishije kumonta no kwandika. Yego. Urumva ko rero kwa Sipe bimeze neza. Sebo turi gusoza nawe, ni iki kintu gikomeye ubuzima bwakwigisha? Ari ya nkuru mukina muri filime kugira ngo theatre de développement, ingeso mushaka guhindura imico, ibyo byose ukabihuza n'ubuzima bwa nyabwo tuba mu munsi ku munsi, ni iki we bwakwigishije ugende no ku miterere abantu mu buryo busanzwe? Nkuko yabivugaga, ikintu cya mbere no kubasha kubana n'abandi. Icyo ni kimwe, kubana n'abantu batandukanye bafite imiterere itandukanye, icyo ni kimwe. Ikindi urumva henshi nagiye byagiye bisaba ko mbabera umuyobozi, ni ukuhuza rero noneho imico itandukanye. Iyo mico itandukanye nkabasha nanone kuyihuriza hamwe. Uriya kuyobora nicyo kintu gikomeye. Ufite mwabameze abafite amaraso ashyushye birukanka, agakobwa abonye agakurikira, agahungu kabonetse agakurikira, umukobwa uje yumva yabuwe, icyo kikaba igice cya mbere. Ukagiramo abandi bacecetse, gukinana n'abandi ubona bitatabihuza yitinya, icyo ni igice kindi cya kabiri. Ukagiramo uhubuka mu mutwe, mu byo abwira abandi, mu kitagenze neza, mu gutukana, mu kuregana, ibyo byose nyine uba ugomba kubijera. Icyo ni kimwe. Ikindi nk'ibyo nkora bindi cyane cyane muri zo warubuze izo kinamico z'iterambere, theatre de développement, abantu batangira kukubona ko ari wowe igisubizo cy'ikibazo cyaba kiri mu rugo. Nkuko nari mbikubwiye, nka Papa Sava nyinshi nkora nzohererezwa n'abantu cyane cyane zishingiye ku miryango, kubaka hagati y'urugo n'urundi, ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina mu ngo aho ngaho, ibijyanye no gucana inyuma, kuko ngibi byinshi simbizi. Ahubwo n'umuntu bimbwira ati niki muzagikineho hari uko kitubangamiye. Nukuvuga rero abantu batangira kukubonamo nk'umuntu wakemura ibibazo, utangira kuba ijwi ry'abaturage. Sinzi niba urimo kubyumva. Utangira kuba ijwi ry'abaturage, hanyuma ikindi abantu bakatangira kukubonamo ko ari wowe bakurikiza. Ibi bya bindi tuvuga ngo ni umustar, ariko cyane cyane ukababera role model. Icyo ni ikindi. Bakavuga ati nge ndashaka gukina nawe, ndashaka kugira gutya. Ikindi wavuga ubuzima wanyuzemo, akumva nawe bishoboka, akumva ntari rarenga ku myaka 20 n'itanu afite, ku myaka 40 afite, ashobora gukora igikorwa nawe kigatera imbere. Nibyo bintu nakuyemo muri rusange. Ikindi nuko ibyo ukina bitewe nuko societe aho ibigeze, hari gihe bamwe bibeshya ko ari kuri. Biba bisaba rero ko ari wowe ubagenga, ni wowe ubategeka, bigasaba ko ari wowe uri buze kubategeka.
nibyo ngibyo ni Seburikoko ndetse na Speransia twagana byinshi cyane bitandukanye kandi nizere ko hari icyo mukuyemo cyihariye bombi rero buri wese afite projet Papa Sava iyo kuwa kabiri izaba yuzuza episode ya 200 utangiye umushinga buri wa kabiri no kuwa gatanu udasiba usibye ya minsi n'ubundi ijyanye n'ibikorwa bya leta na gahunda zo mu Rwanda twese tutayobewe Papa Sava 199 yasohotse ejo yasohotse ejo nibyo kwishimira urumva muri uku kwezi kwa karindwi nibwo nagize igitekerezo cyo gushaka gukora ikintu cyanjye cyihariye kwezi kwa karindwi 2018 nkora muri iyi minsi tunarimo tariki hagati ya 15 na 25 nibwo nakoraga ibibanziriza gutangira Papa Sava ni izo twita spoken word natangiriyeho cyangwa se bisa n'ibyivugo n'imivugo ubyibuho utunyambuye nta shero ufite nibyo natangiriyeho n'iki gihe nabikozemo muri 2018 urumva rero kwa kabiri nzahanujuje episode 200 n'urugendo rurerure ni imbaraga nyinshi n'urugamba rwo kurwana n'abagupirata abakwiyitirira nyine hari abantu benshi banifuza yuko byasibika bikavaho bikakuyobera ariko Imana yaramfashije izo episode 200 nzaba nzujuje ntacyo nshinja Imana nta nicyo nshinja undi wese numvaga yuko ntabigeraho nakuyemo na award mpuzamahanga profile yawe nabonye ari awards gusa zo muri sinema nyarwanda ariko ya indi ya YouTube irimo ziriya nizo muri sinema hari zo ntavuga kuva 1995 nakubwiye ko natangiranye na award nago nigeze nsindwa ariko icyo gihe zari z'amakayi na dictionnaire 96 zari kamambiri hari ndayibuka masoro kwa padiri kamambiri amaekeri iki iririma zabaga ari imipira byabaga ari ibyo bitabo byabaga ari ibitabo byo hanze baguha batukora nka Shakespeare bakakohereza agatabo ka Romeo na Juliette bakakoherereza bakoresponde uzajya uvugisha kugira ngo bakwereke ibyo wakora ibindi byabaga ari imipira ugatahana t-shirt n'agakapu na za ekeri ibyo ntago ubimurika bigeze muri 2000 natangiye kubona amafaranga zo muri Profame twese hamwe mura n'abantu kandi bakomeye ba Dani Vumbi ba Mico Nsengiyaremye ba Korode ba Masabo Nyangezi icyo gihe arakiri ku Karubanda turushanwa pe ibintu bikaze aho nkakura nk'ibihu ni muri 2002 cyangwa na rimwe gutyo ibihumbi 100 ibihumbi 200 ngera muri 2004 muri za festival FIAB ibihumbi 200 ibihumbi 300 2004 kwibuka genocide yakorewe abatutsi muri stade hari ibihumbi 400 ngera muri ikiye njya za Kenya ibyo ntago ubona uko bipresenta icyo presenta ni certificate n'ibikombe ako sifuza ibihembo byaba byinshi kandi nishimwe nyine ku Mana ariko icyo si cyo kibanze igihembo cya mbere ibintu wakoze ibintu wanyuzemo bimariye iki societe bimariye iki uvuka bimariye iki gihugu cyawe bimariye iki bagenzi bawe sibyo ntabwo ari igihomba hari ku bantu icyo nicyo gihembo cya mbere gikomeye ku isi no mu ijuru nibyo ngibyo Papa Sava ameze neza kandi biri kugenda neza aryo aba subscribers bamaze kuba ibihumbi 270 byanze bikunze birarara niba rero ureba Papa Sava ukaba utarakora subscribe uvuga ngo reka njye gushaka gashya kora subscribe rebe link ihari inzogera hari uyikandemo kugira ngo ujye uwa mbere dufashe Papa Sava azabone miliyoni ari wa mbere cyane ko ari nawe mu filmeka mu Rwanda ndifuza noneho gukora cyane nk'umufilmeka mu Rwanda nkabona gold nkabona zahabu cyazahabu ni miliyoni y'abasubscribers tari kuvuga ngo ni iby'amafaranga ni iby'iki ariko nibura abo bantu nkababona kubabona si ukubera yuko baje nuko hari ibyo nabahaye nicyo ndimo kuvuga ntago nkeneye ko bakandaho gusa kugira ngo bakandeho oya ahubwo nge ndifuza ko nakora ibintu nkabikora neza nkabona abo bantu
iyo niyo target yanjye. Yego. hanyuma Siperansiya nawe ufite projet yawe? Yego, abantu benshi bagiye bambwira bati abantu benshi bagiye bambwira bati ariko Siperansiya muri zira filme twari tukuziho ndende, niyo mpamvu utazikomeza, niyo mpamvu ese wowe udakora ibyawe, niyo mpamvu ukomeza gukinira abantu benshi ariko wowe nawe ntukora ibyawe. Uburegeye kirageze kugira ngo nanjye nkora ibyanjye, ntago mvuze ko ntakinira abandi, oya ama projet y'abandi n'undi nyarimo, ariko nanjye nibura buri mezi 3 nzajya nkora filme ndende ifite nk'ibice 3 cyangwa 4 irangira, nkuko bagiye bakunda Intare y'Ingore za Mukadata n'izindi. Ngiye rero gutangira ubu twari muri preparation, ngiye gutangiranya n'umunyakenya w'umudirector ari n'umuscriptwriter ari kunyandikira, ngatangirana n'umudirector wundi nawe w'umutanzania yakoze igitonyanga cy'amarira abinaha ngaha. Abo bantu nibo ngiye gutangirana nabo. Projet yawe izatangira ryari? Projet yanjye kuri 20 z'ukwa munani irabiri hanze. Nuko ngo izagica kuri YouTube n'ubundi hari chaîne tugiye gufungura cyangwa imazi igikorani y'aba diaspora n'uruvange rw'abahanzi ariko bashaka kugira ngo bafashe uwo muntu nawe akora ibye. Ni chaîne yitwa Right Connected. Nuko ngo rero iyo chaîne niyo izagicaho ayo mafilme ngiye gutangiza. Ndayatangiranya n'abanyarwanda batangiye n'ubundi b'abacteur cyangwa abactrice bamaze igihe hano. Yego. Bivuze ngo projet ni iba yageze hanze cyane ndahita. Yego cyane rwose murakoze. Reka mbone rero gushimira Seburikoko Buriyani wakoze kuduha umwanya kugira ngo tuganire na couple yawe na nyina w'abasinga Esperance. Esperance namukoye inka yanjye y'igaju. Bintu biri byo kuvuga ngo abantu baraza bamukinataho, ariko hari abenshi baba bambaza ngo ise ngo mu rugo ngo mubanye mute, babyibuke ko ari mu mukino. Ni mu mukino afite umugabo n'abana 3, uwo mugabo ntabwo ari njye, ariko mu mukino nyina w'abasinga Siperansiya ni umukobwa wankuna kunze mbere yuko ngi Bugande, azanamo ibintu byo kunyanga ngaruka ndi umujene, n'itara ryanjye ryaka kumanywa n'amadolari metse mu gikapu ahita ashika, ariko kugira ngo ariko uracyagira ngo uracyayahetse yamfataye ku kiriza ambwira ati ndo Sipegira ikirubira abantu bakunda Seburikoko. Abantu bakunda Seburikoko ndakomeza kubakangurira muri rusange, yaba nabo hanze bose nibakomeze bakunde ibihangano by'abanyarwanda, nibakomeze badutere inkunga mu bitekerezo, mu bikorwa bisanzwe gutyo, nibakomeze badutere inkunga. Ikindi navuga nuko ngo rwose turabashimira, mutariho n'ubundi ntago twabikora. Icyo dushaka nukugira ngo tujye twigisha dutanga ibitekerezo bifasha societe nyarwanda. Ikindi ntago twebwe tuvuga ngo umusitari ngo ubustari butujyane uko twebwe tutari, ahubwo dushaka kuba ubustari bumurikira buri munyarwanda wese cyangwa uwo hanze cyangwa nabandi badukurikira bose bo hanze, ku buryo bareba filime hari bakavuga ati iriya ni y'abanyarwanda, nkuko tureba filime tukavuga ngo iriya ni y'abanyakenya, Nigeria n'abaki. Dukomeze ngewe mbe umudamu ugomba guhagararira abandi, niyo ngiye mu bindi bihugu bakambonamo ko mpagarariye abanyarwandakazi. Murakoze cyane. Wakoze nawe Sebu. Mwakoze cyane namwe kutwakira. Reka nshimire wakoze subscribe ndetse ukurikira ibiganiro, komeza ukurikire Papa Sava, komeza ukurikire Seburikoko, twebwe turi Cheetah Magic. Mwakoze. Cheetah Magic.